Iyi modoka ubona ni ya nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Amazina y'iyi modoka bayita Mercedes Benz S-Class Gad Armed V12 S680 S4matic, cyangwa se uyite mu yandi magambo Mercedes Benz S680 4matic. Ni imwe mu bwoko bw'imodoka za Mercedes Benz zikorwa n'uruganda rwa Mercedes rwo mu Budage. Iyi modoka yavugishije itangazamakuru umunsi Perezida nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ayigaragaramo ari kumwe n'umufasha we Jeannette Kagame. Ahangaha yari ku munsi w'umuhango w'irahira rya Perezida wabereye kuri Stade Amahoro. Ariko subundi ubu bwoko bw'izi modoka zikorerwa abakuru b'ibihugu za Mercedes Benz zikaba ari za modoka zifite ibirahure bitajya bituborwa n'amasasu, steel bulletproof. Ni ubwoko buteye buti. None se kandi ni ibihe bintu byihariye kuri iyi modoka ya Mercedes Benz S-Class Gad Armed V12 S680 S4matic, imodoka ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame? Dore yuko itandukanye n'izindi modoka z'ubwoko bwa Mercedes Benz ujya ubona, kubera yuko iyi modoka yongerwamo tekinoloji iteye ubwoba nk'imodoka y'umukuru w'igihugu nyine. Reka turambure inyandiko dusome dusobanukirwe byinshi, ubundi twige hamwe ku bigendanye n'ubu bwoko bw'iyi modoka ifite umurage wa sosiyete y'Abadage. Ahangaha uraza gusobanukirwa byinshi wajyaga witiranya kuri iyi modoka. Nguhaye ikaze wo ukurikiye Dive Courant Official. Reka dutangire gutya. Iyi modoka ubusanzwe ikorwa n'uruganda rukomeye cyane rwo mu Budage rwitwa Mercedes Benz. Uru ruganda rumaze imyaka irenga 100 rukora imodoka zo ku rwego rwo hejuru, ariko version ya Gad yo ikorwa by'umwihariko kubera yuko ikorerwa abantu bafite ibyago by'umutekano wabo. Iyi version nshya rero ya S680 Gad yashyizwe ahagaragara bwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2021. Ikomoka kuri S-Class nshya ya W223 generation. Mercedes imaze imyaka myinshi ikora imodoka zirinzwe kuva mu myaka y'1920, ariko iyi ya S680 turi kuvugaho ni imwe mu zigezweho kandi zikomeye kurenza izindi zose bakoze. Reka twinjire mu gice cy'ibirahure by'iyi modoka. Plastic glass. Iyi modoka ifite bya birahure bikomeye cyane bitajya bitoborwa n'amasaso, steel bulletproof. Ibi bisobanuye neza yuko iyi modoka ifite ibirahure bikomeye cyane birenze ibindi birahure by'izindi modoka. Ikaba ifite ibirahure bifite uburemere bukomeye cyane kandi bunini kubera yuko bufite layers nyinshi cyane. Ibi bikaba bifasha iyi modoka kwihanganira amasasu yose ashobora guturuka hanze yayo ashaka kurasa ku birahure by'iyi modoka. Ibi bisobanuye neza yuko amasasu y'izi mbunda zisanzwe biragoye yuko yatubora ibirahure by'iyi modoka. Ku gice cy'amapine y'iyi modoka, iyi modoka ifite amapine yihariye cyane. Amapine yayo ashobora gukomeza kugenda kugeza naho imodoka yaba yarashwa amapine. Ifite ikiringi. Iki kiringi bakita ring system imbere mu ipine. Akaba ari iringi rituma iyi modoka ishobora gukomeza kugenda kugeza naho imodoka baba bayirashe, igakomeza ikagenda ibirometero runaka iri kugendera kuri iri ringi. Bisobanuye neza yuko uko imodoka yaba yangiritse amapine kose ishobora kugenda ibirometero runaka kubera yuko ifite aya maringi cyangwa se ibi byuma biri mu mapine m'imbere byatuma iyi modoka ikomeza kugenda kandi igakomeza kugendera ku muvuduko nk'uwari usanzwe iri kugenderaho. Iyi modoka ya Mercedes Benz ni imwe mu modoka ndende kubera yuko ifite uburebure bwa 5 na santimetero 3, mu gihe ifite ubugari bwa hafi 1 na santimetero 95. Ikaba ifite n'uburebure buhagaze bwa 1.5 m, mu gihe iyi modoka ifite uburemere bungana na tone 4 kubera ibyuma by'ubwirinzi burimo imbere muri iyi modoka. Ibi bituma uburemere bw'iyi modoka bwiyongera. Moteri y'iyi modoka ni moteri y'ubwoko bwa V12 twin cyangwa se V12. Bisobanuye neza yuko ari moteri 12 zagiye zigahurizwa hamwe ubundi zikagenda zigakora moteri imwe, akaba ari ishyirwa muri iyi modoka. Ikaba ifite imbaraga zirenga 600, ikagira 4matic cyangwa se ibiziga 4 bigenda bikururana. Ibi bituma igira itandukaniro cyane kuri ubu bwoko bw'izi modoka za Mercedes Benz, bityo ku izina ryayo bakayongeraho akajambo kitwa 4matic, moteri enye zigenda zikururana. Mercedes Benz S-Class Gad Armed V12 S680 4matic. Iyi modoka ifite umuvuduko ntarengwa wa hafi kilometero 190 ku isaha.
impamvu itihuta nk'izindi S class zisanzwe, nakubwiye yuko iyi modoka ifite toni zirenga enye. Ibi bituma rero umuvuduko wayo utihuta cyane ugereranyije nk'izi S class zisanzwe, ushobora kugera hafi kuri kilometero 250 ku isaha. Iyi modoka ntuyirebe gutya kubera yuko igendwamo n'abajejeta faranga, urugero nka Jeff Bezos, umwe mu bakire 5 bakomeye ku isi babayeho, ndetse kandi bakaba bagikomeje kuyoboza isi amafaranga. Ubundi ubusanzwe ibiciro by'izi modoka bigenda bihindagurika. Ibi biterwa n'uburyo nyirayo yashatse yuko hongerwamo uburyo bw'ubwirinzi butandukanywe n'izindi modoka, bityo agaciro kayo kakagenwa n'uburyo washatse kuyigura yifuza. Ariko ubusanzwe ushatse kuyitumiza wategura amafaranga angana n'amadolari 650. Aya tuyavunje mu manyarwanda angana na miliyoni 850 z'amafaranga y'u Rwanda. Cyane kutabitindaho kuko idolari rihora rihindagurika buri munsi. Ubyumve neza yuko icyo giciro ari igiciro cyo kuyikura ku ruganda rwayo mu Budage, utarongeraho imisoro, kuyijyana muri Majerwa ndetse n'ibindi bitandukanye bishobora kuyitwara andi mafaranga ajya kungana nk'ayo wayiguze. Ngibyo rero bimwe byihariye kuri iyi modoka ya Mercedes Benz S Class Gad Ahmed V12 S680 S4matic. Ikaba ari imodoka ikorwa n'uruganda rw'Abadage rwa Mercedes, akaba ari n'imwe mu modoka His Excellency Paul Kagame ajya agaragaramo. Reka mbashimire mwese, ibiganiro byacu byo nakagaruka.